ugashaka umugabo ngufite amatuza, amatuza aramara iki mu rugo? Tuvugisha ukuri, uretse kuba wamureba ukumva urishimye, mu rugo sohora baterurana. Ubuse kuvusha asaba guterura kangahe? Wasanga ari nk'akabiri cyangwa batanu naguteruye, si byo? Ariko ntabwo bibuza urugo kubaho, si byo? Abakobwa beza, abakobwa beza. Niba ugejeje imyaka 30, ntabwo mvuze ko wagumiwe, tubyumva nabi. Ariko niba ugejeje imyaka 30, wumva gushaka umukunzi, ukaba utari kumubona, udafite, ubona nyine nawe utangiye kubyibazaho, utangiye guhangayika. Mwese turongeye turabasuhuje, abadukurikiranye aka kanya ndetse n'abasanzwe badukurikira, turagarutse turi Family Pillars. Mwese rero mwumve ko tubahaye ikaze muri aka kanya. Njyewe ninjye Irimine Ngeruru, muramenyereye, ndi kumwe na mugenzi wanjye. Nanjye ndi Gisele Kanyana w'Impaye. Kanyana, tubahaye ikaze. Makuru ni meza. Urakomeye? Ndakomeye. Iminsi myinshi. Iminsi myinshi. Suhuza n'abadukurikiranye. Ya, turifuriza amahoro y'Imana mu miryango yanyu. Mwenda mukanya yanjye. Twarabyiza, aho duca hose tugenda tubwirwa ngo mu by'ukuri jya ugira gahunda. Jya wiha intego, jya wiha igihe. Bizagufasha kugera kuri byinshi. Yego. Hanyuma tujya tureba rero tukavuga ngo mu by'ukuri ibi bintu no mu rukundo birakora. Reka mbanze nse n'ubivuze gutyo. Mu rukundo, kwiha gahunda, kwiha intego y'uko wowe uri umusore ufite imyaka 18, ufite imyaka 20 cyangwa se uri inkumi, mu by'ukuri wakwiha intego ukavuga uti ku myaka 22 ngomba n'itegeko ko nzaba mfite uwo dukundana. Ese urukundo si ibintu byizana? Si ibintu bishobora kuba benku bije gutyo gusa? Ibyo turabivugira mu kugira uwo ukunda, ariko turabihuza noneho no kwiha intego yo kuzashaka kugira igihe runaka, uvuga uti iki gihe singomba kukirenza ntarashaka. Araza kudufasha cyane, cyangwa se turafashanya muri rusange. Ese turagaruka ku ntego mu Banyarwanda, mu Kinyarwanda, terime nziza dukunda gukoresha ariko tubyite ko niyo tuzi, iyo kugumirwa. Ese mu by'ukuri abagumirwa ntabwo mu by'ukuri imbere yaho baba barihaye intego, ntabwo bagira gahunda muri bo? Ibyo nibyo tugira ngo tuze kuganiraho, tuze kungikanya, turebere hamwe ikibi kirimo ndetse n'ibyiza birimo. Yego, urakoze cyane rero tubahaye ikaze, mureke iki kiganiro tuganire, tufashanye kuganira, duhabwa inama namwe, ariko natwe mbanze mwumve ibyo turi bubabwire. Kanyana, ubyumva ute rero? Karibu cyane, ubanze utubwire mu by'ukuri urukundo, ubundi urukundo ni iki? Ni iki? Kuko birahita bidufasha kwinjira neza mu kubivuga tubinonosoye. Urakoze. Urakoze nawe, icyo kibazo gusa utangire kirakomeye. Nanjye nakuze numva abantu bavanga urukundo ngo ni ukurindagira, ngo ni ukugira gute, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko ntabwo nzi definisiyo iri ahantu runaka, ntabwo nabishakishije. Ariko wenda tugendeye uko twiyumva natwe ubwacu, nta unabanganye gutya warakunze cyangwa se waranakunzwe, njye mbona ari eta cyangwa izindi ndimi. Ariko mbona ko ari ibihe cyangwa se ari uguhuza kw'amarangamutima y'abantu babiri cyangwa banarenze. Mushobora gukundana muri benshi, ariko ntekereza ko urukundo ruri kuvuga rwa babiri, kuko wavuze ibintu byo gushaka iki n'ibyo ngibyo. Rero numva ko ari guhuza mu buryo bw'amarangamutima kw'abantu babiri, guhuza mu buryo bw'amarangamutima ariko hagati y'abantu babiri. Ukiyumvamo mugenzi wawe, nawe akakwiyumvamo, akakubona akumva arakwishimiye, nawe akamubona akumva aramwishimiye, mukamenyana, mugakumburana. Ibyo ngibyo biba ku bantu bakundanye. Wenda twagarukira aho ngaho wenda. Hanyuma wari uvuze, numvise ubaza ngo ese ngo umuntu ngo arabipanga. Yesi, nimba umbwiye gutyo ngo ni ibintu byizana, ngo ni ibintu biza ku bantu babiri, noneho se urukundo warupangira ukavuga uti ejo ndaba nagiye mu rukundo? Okay. Cyangwa se kubavuga ngo
umwaka wenda runaka 2026 nzaba naramaze gukora umuryango naramaze kugira umugabo wanje ese ibyo bintu birakora biravaho koko aho ngo harimo ibibazo bitandukanye kuko gukunda ntabwo egari kugira umuryango ushaka gukunda n'umuntu kandi ntimubane sibyo ariko wenda duhere kuri cyangwa icyo aravuze cyo kuba wavanga se ngo gukundana ndabiteganya ngenza mfite uwo dukundana nzaba nabonye umukunzi ibintu nk'ibyo ngibyo sinikiza ko washyiraho itariki ntarengwa wenda ngo uvuge ngo itariki n'iyi ngomba kuza yemeze gutya cyokora muri wowe wabyishyiramo ukavuga uti uyu mwaka uyu n'uyu nduma nshaka kubiza yenda gutya nk'uko upangira izindi gahunda zose iyo turi gupanga ngo mu mwaka ngo wa 2030 ngo nzangize kuri ibi nta nubwo ubuzi ko ejo uzirwa uriho hari n'igihe bucya wapfuye ariko ntabwo bikubuza gupanga hari nk'ibintu dupanga najyaga nanjye mbyibaza nkareba se nk'ubu ngubu ko hariho nk'umuyobozi runaka wenda mu karere cyangwa se hehe na hehe mu nzego zitandukanye bari gukora action plan bagapanga bakageza no ku myaka nk'itanu imbere cyangwa icumi iri imbere ese ababizi ko azaba akiriho azaba kiri kuri ubwo buyobozi kuri iyo ntebe hari n'igihe bucya nyine yavuye cyangwa se manda yabizi neza ko izaba yaranarangiye ariko akabipanga ni ukuvuga ngo ntabwo twibuza gupanga tugomba gupanga ngo tukaba flexible tukoroha muri twebwe tukumva ko ibyo twapanze imana nidufasha bizakunda ariko nibitanakunda nta kibazo gusa nzaba nabipanze umuntu rero bitakunze yabipanze atandukanye n'uwo bitakunze atabipanze iyo wabipanze ufite n'ingamba wafashe ukuntu uzabigeraho ukajya uteganya uti ndakora iki ngiki kugira ngo ngere kuri iriya ntego muri make upanga kugira ngo nyine intego yawe ibiri clear ibiri hariya nyine isobanutse ibyo ugenda ukora rero ku ruhande ibyo uvuga uti reka nkore iki ngiki kugira ngo ngere kuri iriya ntego reka nkore ibi ngiki ngere kuri iriya ntego iyo nta ntego ufite biragoye kugira icyo ukora ngo kijye mu murongo niyo mpamvu uvuga ko rero n'urwo rukundo warupangira kandi n'ubusanzwe rero uburyo nuko abantu baba batazi ko babipangiye barabipangira none se nta mujye wumva umuntu avuga ngo ngewe nzabanza ndangize kwiga nibwo nzajya mu rukundo nubwo batabyanditse ahantu ngo abigire icyapa ku gahanga ke ariko mu mutima we biba birimo akavuga ati ngereka amaze n'igihe sinzakundana niga muri primaire sinzakundana niga muri seconde ariko hari ababakundana nubwo muri primaire barabakundana sibyo rero numva ko umuntu yabipanga pe ukavuga uti ngiye uyu mwaka ndifuza ko bizagenda gutya ndetse ukanateganya icyo wakora kugira ngo bizabe byagezweho ibyo nabyo kandi uyipanga uzi icyo ushaka kugeraho ubwo wenda wabihuje n'ikindi cyo kuvuga ngo gushaka nari namaze kuvuga ko kuba wakundana bitavuze ko muzanashakana ariko noneho tuvuge ko upanze ngo ndashaka kuzashaka muri uyu mwaka ahubwo se umuntu ayipanga yabameze ati ndeka nkubaze kugira ngo ubimbwireho neza cyangwa se ubibwire abadukurikiye neza none se umukobwa mu muco nyarwanda reka tuvuge dukoresheje umuco nyarwanda mu muco nyarwanda abakobwa ntibatereta yego abakobwa baricara bagategereza bagategereza umusore ko azamubenguka akaza akamubwira ijambo ko amukunda none se mu byukuri umukobwa nawe yakwicara akavuga ngo uko byagenda kose 2025 nzaba nakoze ubukwe urwo n'urugero ntanze rw'umwaka bitubwireho neza twumve wenda kuko nibwira ko wenda umusore we birashoboka kuko nibo ba wenda hari birashoboka ariko none iyo kigeze ku mukobwa ku ruhande rw'umukobwa bitubwireho rwose twumve erega n'umukobwa tuvuga nyine ko umukobwa adatereta ntabwo ugenda ngo utere ya mbere mu muco nyarwanda nyine ntabwo bivuze ko abantu batabikora cyangwa ahandi batabikora ariko tuzi ko mu mico myinshi umuhungu n'utereta gutereta tuvuga ni ukuvuga ngo niwe ufata iya mbere akajya kubivuga akajya kwideklara ariko ubusanzwe n'abakobwa baratereta mu bundi buryo kuko ushobora kugenda nkubwire uriya musore uti ndagukunda ariko ukamuvugisha bisanzwe mbese umuvugishije muvuga niki amagambo uvuga uba uri kumutereta mu bundi buryo mu buryo buri indirect abahungu batereta mu buryo buri direct ariko abakobwa bagatereta mu buryo buri indirect reka nguye wenda njyejeje kubisobanura iyo uvuze ngo umukobwa yapanga gute igihe azashakira kandi adatereta ni ukuvuga ngo wowe mukobwa tuvuge ko ufite imyaka 20 urumva uravuga uti imyaka 30 ngiye ngomba kuba ndi mu rugo ntabwo ari itegeko ushyizemo n'utari gukurikiza ngo uziyahura ngo uzagera gute ariko ni icyifuzo ndetse kibaye n'intego si byo icyo gihe umuntu ushaka kuzajya mu rugo ku myaka 30 hari ibyo agomba gukora icya mbere ugomba kwiyubaka wowe mu bumenyi niba ari byo wiga ukabyiga mu mashuri asanzwe amahugurwa ukayakora
ugasha ukajya mu gutegura mu mafaranga kwibuka amafaranga ugashaka akazi ugakora business ugakora byose ukiyubaka mu buryo bwose niba urusenguka nasenga ukavuga uti mana ndashaka umugabo iki niki ukiga ibintu byose noneho nk'umuntu wumva kuko uri umukobwa nyine wumva uzaba umugore nk'umuntu ushaka kuzaba kuzajya kuzuba ku rugo icyo gihe ugatangira kuvuga uti ariko ko nshaka kuzuba ku myaka 33 nzankora iki ningira mu rugo ukibuka ko uzajya uteka ukiga guteka niba unabizi nyine ukabivugurura cyangwa se ukiga n'ibirenzeho ukiga uko umuntu afata umugabo neza ukiga uko barera abana nyine ukiga uko bakora isuku mu rugo ukiga uko umuntu amanajinga urugo uko bamanajinga umukozi ni ukuvuga ngo ugatangira kuba hahandi ugatangira kwitegura hahandi uzaba muri iyo myaka icyo gihe nyine aho uzaba ugiye ugatangira kwitegura ubukwe kwitegura uko nagomba ngo ngende ugura ibirongoranwa kwitegura ubukwe ni ukuvuga uti nzakenera abageni bakenera amakanzu abageni bakenera abamareni mbese ukaba wabigura utaranabona n'umukozi abageni bakenera wenda ababambarira bagira gute icyo gihe nzi kuzakenera abakwambarira urabizi abakobwa kubona abakobwa batandatu cyangwa umunani bakugenda inyuma ugomba kuba nyine ubafite utangira kwiga kubana sibyo ugataha ubukwe bw'abandi ukajya mu nama z'ubukwe nawe ukagira inshuti mugasohokana kije uri kwitegura urugo noneho marene ukamushaka hakiri kare ujya gusura umuntu w'umubyeyi ubona wishimiye ubona wagufasha kugira inama ukamuganiriza ukaba inshuti nta mukopu ufite nta na fiance ufite nta n'umuntu ufite ariko muri we harimo kuko imyaka 33 uzagira urugo noneho ukagira umumare ukavuga uti mva ninshaka umugabo uzambera marene ndakwishimira nyine ubwo nyine wamwishimiye birumvikana nuburi kwitegura ibyo ngibyo rero abakunda kurema amafilime kanya narimo kurema abakunda kurema amafilime hari filime documentaire wenda muzareba iri no kuri YouTube itwa Le Secret cyangwa se The Secret ni filime nziza bakwereka ko ibyo utekereza ari nabyo ubona nuvuga ngo ibitekerezo byawe bikurura reality yabyo nuvuga ngo ngiye niba ndi gutekereza nzakora ubukwe ku myaka 33 mfite imyaka 20 mu bwonko birimo ubwonko burakurura imitekerereze yange irakurura iyo reality ikabaho noneho rero reka nkwereke ikintu bimeze nka maji byo ndi kwikora mu buzima bwanjye ndi gushaka amafaranga ndi kwiga guteka ndi kwiga gufata umugabo ibyo ndi kubyiga sindi kujya kwitwara nabi ndi kubyiga gusa reka rero umuhungu azanyegere usanzwe twigana dukorana duhuriye muri bisi duhuriye hehe umumotari inde abantu bose kuko wimenyereje wishyizemo ko ugomba gutangira kubana n'abantu kuzakina no gutahira ubukwe uri kubana n'abantu ariko utabategerejemo inyungu gusa ni ukubona abantu bakeneye mu gihe kiri imbere ugatanya nyine ukabana nabo iyo muganira muri kino gihe urabona hariho ubwoba urugo abantu bose bafite ubwoba ngo divorce ngo umugore ngo uzamukura hinga ubusa ibiki n'ibiki basanga wowe witeguye noneho akubwira ati nkawe rero koko urabona umuntu azabona umugore ko mbona abakobwa babuze ubu ufite argument utanga ibitekerezo utanga biva muri wa wowe muri w'imbere wamaze kwiyubaka wamaze gutekereza ko urugo runashoboka wamaze gutekereza ko wowe wubatse guteka n'ibizakunanira kurera abantu urabizi ibituma abana babibira urabizi ibituma abantu bagira imirire mibi urabizi byose bizu ko nyine ugenda witegura wiga wiga nimuganira azahita yumva uri umukobwa noneho wowe udateye ubwoba atari bugireho impungenge uhita umwumvisha ukuntu wowe nta kibazo ufite ibibazo bya divorce ubwo se witwaye gutya na gutya divorce yakugeraho gute nyine ibitekerezo ufite nk'umuntu witeguye bitandukanye n'ibyo wa wundi utazi ko azanashaka wumva ngo umugabo ngo azaza ngo ambwire ngo ibiki n'ibiki noneho rero bene abo ngabo bakobwa bameze gutyo nibo babona abagabo vuba kuko umuhungu arakubona azampungenge yari afite z'uko atazabona umukobwa muzima zigashira uwo munsi yakubonye kandi ntabwo yaje kugutereta mwaganiraga iby'akazi nako kinagamo wenda mwumvisha inkuru kuri YouTube y'umuntu watandukanye bigenze gutya nako agahita avuga ati umukobwa ko mbona asobanukira ugatangira ko none se witwa nde kwanze ko witwa ururindi witwa nde ukabura rivuze none se ukorera he ukabura bivuze akumva umukobwa araneyubaze none se iwanyu ni hehe ukamubwira ni runaka ehe none se uzi ko mazi tanti none se umva mukaganira bikarangira kwatse nimero cyangwa nawe ukayimwaka kubera business mwahuriyemo mugakomeza kuvugana wumve ngo cyambere amaze kubona ko uri umukobwa uri tayari ntabwo wambwiye ko ubishaka ntabwo wambwiye ko ushaka ubukwe ariko menye ko uri tayari igikurikiraho ni iki bizarangira gupropoje uhita umubwira uti sha rero ndacyafite ibintu ndi gukora basi reka tutageze nk'imyaka nk'ingahe bene abo bantu nta stress bagira yo kugumirwa no kuvuga ngo ndabona we umukunzi ariko ibi byatewe ni iki uko ashize mu mutwe ko hari igihe runaka atagomba kurenza atarashaka bigatuma hari ibikorwa atangira gukora yitegura murabyumva rero uko byagenda kose abo turi kuganira nabo abo turi kuganiriza murumva neza ko birakwiye kugira intego
birakwiye kugira intego wise wemera vuba ntabwo mise nemera vuba ntabwo birangiye ndagira ngo wongere use naho utumaze amatsiko noneho kandi nananagikomojeho none se abatwita ko imyaka yababanye myinshi bikarangira tuvuze ngo baragumiwe mu byukuri bose nuko baba barabigize mu ruhare rwo kudapangira icyo ibyo bikorwa cyangwa se kujya mu rukundo ndetse no gushaka cyangwa se habamo n'ibindi babyihisha inyuma tutabonesha amaso yacu hari cyo ntari mvuze mu kanya cyo kuvuga ngo abakobwa ko badatereta n'abakobwa baratereta umuhungu ashobora kutaza ngo akwegere ariko wowe ukamwegera kandi ukamwegera neza nk'umukobwa w'umutima udafite imyitwarire mibi umwegera nk'ushaka ko mumenyana noneho kuko uba wamukunze nyine uramuganiza bisanzwe wanamusaba nimero ukamubaza ibyo akora ukamubaza mu byo akora ukamubaza ati se hariya se umuntu yabona y'akazi se wampaye nimero nkazakubaza ko wenda nta kazi mfite ariko nyine uvuga ibihari ntabwo uvuga ibitari ukakurangiye akazi utagakeneye urimo ntabwo byari byiza ariko nyine ni ukuvuga ngo umenyana n'umuntu mukaganira uko ugenda umuganiriza agenda abona ibyiza muri wowe kuko uba wizeye ko nawe nyine muri we harimo ikintu cyiza sibyo ukamenya kumuhamagara umeze ute se bimeze neza mu kazi kanyu wiriwe neza nawe ukamuhamagara ntukabye ntunavuge ngo ndagukunda ushatse ntiwanabivuga ariko umuhungu ureba kure aba yabibonye hanyuma rero biroroha nyine nawe akagukunda none se umuntu wajya kumurira ku kazi tuvuge mu kazi kabo urahanyuze ukavuga uti mva nawe mpanyuze nyine numva nagusuhuza ukamusuza gusa ukigendera yego ntabwo yaba akubonye uburyo buteta ari ubwo buryo buri indirect noneho icyo wenda nsubiye kuri yanjye ngambe ntajya kuri wa kabiri warumbwiye iyo wabipanze uvuga uti nzashaka muri iriya myaka umenya nuko uba mu bantu urumva ngiye niba nta gahunda mfite yo gukundana ntabwo bisaba ko kwirwa njya mu bantu ngo ngire gute ndajya muri gahunda napanze no kuba ndi gukora tuvuge niba uri umunyeshuri ugomba kwiga wagera no mu rugo ugafata ibitabo ugasoma ukajya no kuri interineti ugakurikira amasomo yawe by'inkundo ntubigemo ariko niba uzi kuvuga uti nzashaka muri iki gihe kiri imbere urabizi neza ko umugore batamutoragura cyangwa umugabo batamutoragura uramutegura uramushakisha niyo mpamvu ugomba gutangira kubana n'abantu rero bikaba ikibazo ahangaha abantu bafata amakakonyine no kukubana n'abantu ugasanga yagiye muri korari adashaka kuririmba yagiye mu magurupe y'amafilime adashaka gukina filime yagiye mu bigare adashaka kugenda mu bigare ngo kugira ngo azabone umugabo ibyo ntabwo bikora igikora ni cya kintu kirimo imbere muri wowe kirimo kwitegura kirimo na bwa bumenyi bwose navugaga icyo cya attracting umuntu uzi ko umuntu akureba reka nguhe nk'urugero nigeze kukibaza n'undi muntu arabinsubiza ntabwo urabona umuntu wambaye nyine bisanzwe ipantaro n'ishati bitananduye yego ariko wamara ugatuka utakura umuntu ndabona ari nk'ikirara kandi nta kintu kimuro kigali nta burara arimo gukora uko wabona ntumwizi kwibeshya ku muntu ariko byiza ko kwibeshya ku muntu nyine ntabwo tuzi niba ari ukwibeshya cyangwa atari ukwibeshya ko wabonye umuntu byibura rimwe umutekerezaho ikintu kibi kandi ntacyo ari gukora uzi impamvu muri we haba harimo ikintu nicyo twebwe tubona ni ukuvuga ngo ubundi ibyo tubona imbere hano iki kiraro turi kubona cyavuye mu mitekerereze y'umuntu ni ukuvuga ngo n'ibyo abantu batubonaho inyuma muri twebwe biba birimo urumva noneho iyo muri we harimo ibintu byiza izo ndangagaciro iki ngo tubona abantu baba umuntu ashobora kuba yitonda ntabwo baratestinga ariko byibura ashobora kuba yitonda rero iyo nawe witeguye umuntu arakubona uriya muntu yavaho umugore mwiza babibwiwe n'iki noneho bakazabikonfirima kuko mwavuganye rero akenshi iyo wishyizemo izo ndangagaciro wishyizemo imyitwarire myiza n'abo bantu barakubona uriya muntu reka tumwegere kandi ikintu iyo muri we harimo ibintu byiza n'inyuma nibyo bigaragara hari ubwo rimwe na rimwe umuntu kandi barahari umuntu aba afite iyo mico myiza rwose n'abagenzi be babivuga cyangwa na sosiyete abayemo aho ngaho bivugwa ko ari umuntu muzima ndetse tutaza kubyitiranya rimwe na rimwe turavuga ngo wenda umuryango we ngo uba ufite ikibazo oya n'umuryango uri umeze neza cyane ariko ukabona uwo muntu iyo myaka iragenda ikamufata ikanarenga bikamuko nyine turi kubivuga ubivugaho iki byo iki kintu rero ariko ndi kwenda kucyumva niba aricyo urabimbwira yego ariko ubundi mu by'ukuri ndumva uri kujya ku mpamvu zo kugomerwa n'ubundi nicyo ndi gushaka gukomozaho ariko noneho njyewe nkashaka kuvuga ko ubanza rimwe na rimwe hari ibindi biba bibyihisha inyuma mu miryango
zakaranda hari n'ibindi bisa nabyo nagira ngo nabyo bivuge ngo nabyo birahari ariko ntagara byo ngiye naho imbaraga sibyo ubundi umukobwa yakabaye yirinda kugumirwa sibyo yego n'abahungu kandi kugumirwa bibabaho umuntu yakabenda kugumirwa ikintu cyambere yego sinze abahungu niba ariko babyita turabishakira ubusa ariko mu byukuri umuntu yakabaye yirinda kugumirwa gute wenda uko tugenda tubivuga umuntu agenda yumva icyo yakabaye yarakoze cyangwa se yakora reka tube turetse umuryango uri ku ruhande gatoya nawe nyine tuzi kubigiramo uruhare ariko tube turetse gatoya ariko umukobwa guhera mu myaka ye y'ubwangavu umuntu atangiye kuba inkumi sibyo umwangavu utangiye kwigirira icyizere utangiye kuganira n'abantu utangiye kuvuga utangiye kujya gute iriya myaka niho akenshi imyitwarire yakigaragara ko tuba twavuye mu bwana noneho umuntu wakubonye uko witwara muri iriya myaka arabibona akavuga ati n'umukobwa ndamutinye rero umukobwa disi waritonda utuntu nk'utwo ngutwo ibyo ngibyo biragenda bikarangira n'imyaka hari abatinda duresansi ikageza ku myaka 25 reka abandi benshi ku myaka 20 birangiye noneho iyo myaka ibintu wakozemo ni nka kashi sibyo hari abantu baza bakagutereta umaze kwigira hejuru iyo baje kugutereta utabashaka kwa wundi udashakanye n'umukunzi cyangwa se wabonye utamukunda mu by'ukuri ntabwo ari type yawe niko babyita umusubiza gute buriya guhakanira umuntu abantu bajya bavuga ngo uriya mukobwa ngo yarabenze cyane kubenga ntacyo bitwaye kuko ntabwo utegetswe kwemera uje wese ngiye kubenga nta kibazo pe ahubwo ubenga ute urumva umuntu araza nawe umva ubwo kurura iminwa ukareba nabi ukajya gute su nkawe urandeba ukabona ndi ku rwego rwawe ni gute nkawe ntinyuka ibyo bintu mu by'ukuri ntabwo bizakugwa amahoro ko gukundwa uko umuntu yagukunda n'uburenganzira bwe ariko kuba utakira urukundo nta kintu twemuhakanire neza nk'umuntu wiyubaha yewe tuzakigarukeho neza iki kintu cyo guhakanira umuntu bikarangira mubaye abanzi ukamugira nk'inyamaswa kandi yaje mbere mwari inshuti ntibijya babaho mw'abasore mwe n'abakobwa mbere mwari inshuti rwose mwahuzaga ibitekerezo ariko umusore akakubwira ngo haragukunda ashaka ko ntumushaka nibyo koko ariko se muri uko kutamushaka bisobanuye ko muhita mubasepare mubabanzi nyine hari ukuntu nyine wakabaye wiga guhakana neza guhakana nabi ashobora no kugenda akabibwira abandi ariko niyo atabibwira abandi ni ukuri ibintu byose dukora nibyo nari maze kuvuga ngo ibi turimo bitugaragaraho inyuma ako gasuzuguro kakurimo imbere burya n'inyuma karagaragara wowe ntabwo wakabonamo n'imibiri wari wireberamo ariko abandi barakureba umuntu areba indoro yawe akumva ivugo yawe akareba uko ugenda akareba n'ibyo wambara n'iki byose no gukora gahunda zawe agahita abona wapi ndibuka igihe kimwe nigeze guca ku bantu babubatse ni kera nka 2015-16 nca ku bantu babubatse barimo ku ishansiye ahantu nyine bari kubaka ndavuga ngo mwaramutse nyine ngiye natojwe gusuhuza abantu nyine ndavuga mwaramutse niyo ntakwegera nta gukora ariko mba mwaramutse noneho bahita bavuga ngo ngaho bwakereye ngo niyo muntu wanyine udusuhuje ngo mva mukobwa ngo imana izaguha umugisha ngo rwose ngo uzagire umugabo mwiza nari nkiri mutoya sibyo ntabwo nari ntabwo nashaka umugabo icyo gihe ahubwo icyo gihe bari no kugutereta rwose kandi bigacamo ibaze nari njye ubwo icyo kintu nyivuze kugira ngo nganishe ku myitwarire uko twitwara mu bandi impamvu mvuze ngo uko twitwara mu bandi buriya niba uzi ko uri umukobwa cyangwa se n'umuntu mbese umuntu uwo ari we wese umuntu wese muzahura yaba akana gatoya yaba umusaza ubwo nabo hagati barimo buri wese ni umuranga ku buzima bwawe kuko aba bantu naciyeho gutyo ntabwo babuze umwana wabereye nyirarume barabagabo uwo wabereye nyirarume uwo wabereye se wabo uwo wabereye se uwo wabereye indi umuhungu muzahura akagutereta ntabwo umuzi niyo mpamvu ugomba kwitwara ku bantu bose neza aba bantu rero umbwira ngo bafite imyaka ingahe ngo babuze abagabo kandi bitwara neza nyine kera habo hameze gute ntabwo tubashinja ntabwo turi kubashinja ariko ni ukwisuzuma ubwo udukurikiye nyine yakwisuzuma kera habo hari hameze gute bitwaraga gute mu bantu ese uyu munsi byarahindutse kuko njye nshaka kwitwaraho neza nako turi inshuti ariko mu bandi nitwara gute mvuga ibiki noneho imvugo nanone muri kino gihe urabona twateye imbere amasirenge hahiye ngiye gutwika reka nimanukire mani ibiki bya bintu
hari umuntu n'ukuri hari umusore uzakura base bimukoga ko nayo mbona meze nk'abahungu koko ibi bigambo biruka vuga nzamujyana kwa mama uri amukeshe rumeze kuriya tatati bamukoga ndabana afite ibintu by'uburara nuko uvuga ngo tutundi twese kwadutse udusamira hejuru ugatwarwa natwe nta jambo kivuga rizima wakwandika umuntu message ukandika amagambo aya magambo tuye twandika tarangira bya bintu byose ukabona kwase umuntu n'uwonzi icyubahiro muha arakiha utwo n'utuntu byende myitwarire umuntu akabaye yitaho tutatuma wenda bakubenga ariko dushaka gutuma batakwisanzura ngo bakubangukire bihutire kuza kukurambagiza urumva ntabwo twatuma bakubenga ariko twatuma batabanguka kukurambagiza kuko bashaka abantu benshi babona uko umeze inyuma bakaguhuza n'uri w'imbere nubwo imbere batamubonye kunyura imbere ntagagaragara niyo mpamvu tugomba kugaragaza ibiturimo yari byiza cyane cyane uko byagenda ikindi ego ikindi aba bantu akenshi ikintu ibyo navuga ngo ndibira noroheje ikintu gikomeye ni inzozi abantu benshi nta nzozi bagira yego inzozi reka basi reka nzitiranye n'intego abantu benshi nta ntego bagira zita intego ariko bavuga inzozi bakagira ngo ni ukuryama bakayishyira mu gitanda bakajya kuryama abantu benshi nta ntego bagira sibyo umukobwa hari umukobwa hari couple narenze barakundanyamara nk'imyaka 5 none mbaza umuhungu bose twari tuziranye mbaza umuhungu se bite muzakora ubukwe ryari muzi ko nzabatanga kandi mbaza nyine nyiri mutoya muzi ko nzabatanga ko mutabana bimeze bite gusha nese ngo namubwira ngo ntagavuga pe ngo ntacyo abambwira uri kumva iyo umuntu afite intego yane ngo twavugaga kuvuga ngo ni hari imyaka byira ngo kuri 30 cyangwa se 33 ningaye n'iyindi n'iyindi iyo ufite intego ntabwo ushobora gukunda n'umuhungu imyaka 5 muri gukora iki iyo myaka 5 muri gukunda nawe muri kumenya n'ibiki muri gukora nyine mukora ibiki mu by'ukuri nk'abantu bafite intego noneho wakabavuga uti ngiye ko numvaga nshaka ko nzakora ku myaka 30 bimeze bite se wo bitekereza hiki nk'umukobwa nyine nawe uri macu wenda abonye n'umukunzi sibyo ukamubaza uti se wowe urateganya ubundi urukundo ruri kugana he ese urateganya kuzagira umuryango ryari wakumvata nabe rimwe ukabivamo ariko abenshi rero burya n'umuhungu aramubaza ati se ni iki uteganya mu buzima bwawe wifuza kugera kuki ukabona ntacyo pe nubwo n'umukobwa ufite akazi twe turi kuvuga ngo se umukobwa ufite akazi umukobwa wenda ngo usenga gutwara neza ngo ibiki ariko ugasanga nta ntego afite abayeho uko isimutwaye muri repreza arabyuka akajya ku kazi ariko nta ntego afite nyuma y'akazi bizagenda bite ese akazi gahagaze yakora iki nta kintu azi kanya murabyumva kugira intego kugira intego kugira inzozi azitiranyije yabisanishije n'intego kugira ngo birusheho kumvikana neza ariko reka twumve dufashe mu munota umwe utubwire none se mu byukuri ni iki byangiriza mu muryango njyewe ndamutse ndaho ntagira gahunda nk'uko twagiye tubikomozaho ndi umukobwa ndi umusore bakabona ntagira gahunda abo tubana ni iki byangiriza mu muryango cyangwa muri sosiyete aho mbaye none se nyine bakora nk'umuntu utagira gahunda ninde wakugezaho umushinga kandi nta gahunda ugira ninde kugeza mu mushinga nawe utazi yuje buriya iyo ufite urugendo rujya ahantu kure kandi ruzima ugendana n'abagenda nk'aho ngaho niba umuhungu ari kumwe n'umukobwa akabona umukobwa ejo hazaza ntahabona ufashe kugikomozaho ari kugaruka mu muryango nyirizina mu rugo urumva niba umuhungu muri kumwe tuvuge arimo bene abakobwa akenshi usanga baranagize n'inshuti nyinshi z'abahungu ari ugasanga ni besto ni besto ni besto besto tuzavamo fiance ukagira benshi bakajya bakora uko bagutumira ukabambarira ukagira gute kuri umukobwa mwiza usa neza yakunda ariko hari ikintu atakubonyemo yagishakisha arahinga arakibura ntabwo uzi icyo umuhungu agushakamo ubundi rero iyo utagira intego byarumbaje cyangwa utagira gahunda abagira gahunda ntabwo bagendana nawe muri Family Pillars dutanga inama zifasha mu kurambagiza dutanga inyigisho z'umubano kubitegura kurushinga dutanga inama ku mibonano mpuzabitsina hagati y'abashakanye dutanga inama ku mibanire y'abashakanye n'uburere bw'abana ukeneye serivisi zacu tugufasha turi kumwe imbona nkubone kuri telefone ndetse no ku bundi buryo bw'ikoranabuhanga watubona kandi kuri nomero ya telefone 0793 19 8 29 tubahaye ikaze muri Family Pillars.
ugomba kugira intego ku buryo byibura umuntu nakugana nubwo atabaje kukurambagiza ari buze gusanga uri umukobwa ufite gahunda uziko mu myaka 2 uri gukora iki ngiki uziko mu myaka 5 uri gukora iki ngiki uziko binakunze wazagirirwa muri iyi myaka uziko umuhungu aza akakubaza mutanakundana wenda ashaka kumenya niba ari yanagutereta ashaka kumenya niba wenda ufite n'umukunzi kuko ntagahita kubaza ngo ufite umukunzi nyina nakwibarije wewe kudashaka bimeze bituze ko bane burya ibisubizo utanga nyine nawe urabyumva noneho ugomba kugira izo nzozi rero ukavuga uti nge nzagira nzubaka umuryango kuri iyi myaka ku buryo nihagira n'uwo nguwo kubatse se wuzubaka ryari uvuga uti nyine ndi kubiteganya ariko sindabona umukunzi nimubona nyine bizagenda gutya kuko numva ntarenze iyi myaka ahita yumva kuri mu bakobwa yanabaza izina si byo ariko hari uwo ubaze none se uzakora ubukwe ryari simbizi pe simbizi none se kutabizi nyine iragenda bite buriya hari igihe n'umuhungu aza kukuganiriza nawe ubwe yifitiye intege nke akeneye umuntu wamusute wamutera imbaraga akumva ko nawe yabyumvamo bagashaka nagasana nawe nta ntege ufite nuko agakomereza ku bandi none iki gihe usanga nawe ndabimo kumwiteretera ngasanga baramo gutwe kandi rero yagezeho mbere nyuma ukazumva ngo ushanga ubera nari nagukunze ngo nabuze uko bikubwira wowe waranze kwigaragaza ikindi rero narinda kuvuga ngo ugomba kumenya ibyo abantu baba bashaka sibyo ibyo umuhungu ashaka ni ibiki buriya ndibuka ko najyaga nganira n'abasore kera natangiye muri sacye kera ukabaza umuhungu uti gusa ubundi umukobwa wumva wagira umugore n'umukobwa wameze uti ntabwo nabwo nshaka kubana leta najyaga nyine mbaze gusa akakubwira umukobwa umeze gutya na gutya gutya na gutya ugahita wumva burya guhuye abasore ni iyi ngiyi wenda n'ubwo uwo muhungu utamushaka niba gute tutamwemera ariko byibura umenye niba abahungu babiri batatu bakubwiye ko bakunda ibi nawe ubwo nk'ubwo urabimenya ubwo ntabwo nagiye ko ntabwo nari navuga ngo ujye gushakira amakuru mu bitabo n'ahandi ariko byibura ababesto bawe babaze bakunda umukobwa umeze gute umukobwa uba impresiyona n'umeze gute nari ndi kuvuga ngo niba umenye ko wenda nk'umuhungu wenda abahungu bakunda nk'umukobwa uteye neza biba biri muri kondisiyo sibyo nta muhungu wanga umuntu uteye neza nubwo wenda atari byo bintu byatuma bakugira umugore ariko niba bihari navuga ngo itegure iyo siporo ugende uyikore hari siporo yagufasha siporo igufasha kuba fit kugira akanyamuneza ibintu by'imishiha n'ibyo byose bikagushiraho nyine ukabaho ukagira ubuzima sibyo n'ayo matayo ukayagira mu nda ibiki n'iki nyine umubiri ukegera ukamera neza icyo ngicyo ni kimwe ariko ntabwo wagikora kugira ngo uzabone umugabo ubundi iyo ugeze kuri pressure ubutangiye kujya muri risike zo guhitamo nabi noneho rero ikindi gikomeye nifuza ko abantu bazirikana tangira ushaka amakuru y'urugo ushaka amakuru y'urugo umenye impamvu abandi bari gusenya abantu benshi barasenye ingo zarasenye usa wasanga n'ababyeyi barasenye wasanga na mukuru wawe wasanga abantu barasenye pe ariko kuko wumva uzashaka tangira ushaka amakuru y'urugo urebe ubundi kuki basenya abantu benshi bafite impamvu ngo nuko yanciye inyuma nuko yakoreshaga amafaranga gutya nyine tangira rero uburyo managing ayo mafaranga kuko n'abandi bagira icyo kibazo tangira rero uburyo abantu babana badacana inyuma utangire wiga impamvu abantu bacana inyuma ibyo bintu byose ubyigeho muri make umenye amakuru y'urugo ibyo bizagufasha nuhura n'umusore nubwo ari mu besto nubwo yabarinde nubwo ari muramu wawe azumva ko uri umuntu kabisa witeguye wava umugore mwiza yanaguha pass bya pasi ubwo turaza kubivuga ku ruhande tuzabivuga ku ruhande ni ukuvuga ngo yanaguha pasi muri make yakubera umuranga kandi kubera umuranga si ukuvuga ngo aragenda afate kino kirahure ngo agishyire kiriya ngo nyine ngo muramacine oya ahubwo yanavuga ati yakubonana n'umuhungu akavuga ati uriya mukobwa we ntabwo umuzi ushobora kuba umuzi igice umukobwa n'umukobwa mwiza buriya umugize umugore wabutomboye ibyo nabyo ni uburanga bundi si ibyo rero mu by'ukuri shakisha amakuru y'umuryango ugira amakuru meza ikindi cya nyuma nako ntabwo ngenda bivuga ngo birangire ariko ikindi gerageza urebe muri za kondisiyo abakobwa benshi nanjye mu kiganiro cyashize nigeze kubikubwira nari mfite kondisiyo ngomba kugenderaho z'umuntu nashakaga kiriya gihe nk'umuntu unywa inzoga ntabwo nari gutuma mbwira ngo arankunda iyo ni kondisiyo nyine mwese mugira amakondisiyo si byo gerageza wongere ujye gusura za kondisiyo zawe niba warazanditse cyangwa niba ziri mu mutwe wawe uzisure urebe niba kondisiyo washyizeho zihura n'izikenewe umenya gute rero ko zikenewe ubwo wamaze kwiga urugo wamaze kwiga umuryango ukubaho wamaze kumenya ibikenerwa mu rugo uraza kureba muri za kondisiyo zawe izifite icyo zamara mu kubaka urugo nizo uri butindeho byo ngo umuhungu w'inzobe umuhungu w'igikara ibyo ntabwo biba bikora nta gikara nta nzobe mu rugo
Sibyo mwen bahari ryo rwa kwisi ugomba agira icyo akunda. Agira icyo akunda ariko ibaza ubonye umuntu ufite ibintu byose wenda ushaka cyangwa se uje ibyangwa byose wakuba ku rugo mbese ukamenya ubimenye ko yakuba ku rugo. Ariko akaba arinze gushaka igikara. Wa mwanga. No kuvuga ngo hari udukondisiyo tuza tukatubuza amahirwe sibyo ako ushobora kureba umuntu abahungu b'inzobe bakunda kubivuga abahungu b'inzobe ngo nakigenda ase koko nakigenda noneho kuko ushyizemo ko ntakigenda utamushaka ukangana kwiga ku zindi potential afite bigatuma utariba izindi imbaraga zimurimo zakuba ku rugo ukabura murase no kuvuga wowe rebe zakondisiyo washyize hariya wongera uzisure uvuga ati aka iyi ngiyi yamfasha kuba ku rugo kumaze kumenya amakuru y'umuryango kumaze kumenya ko umugabo mwiza aruteye gutya umugore mwiza ateye gutya izi condition zatuma zigaragaza umuntu umeze gutya mu rugo zatuma umuntu arera umwana neza urashaka ngo umugore uteye neza yango ashaka umugabo ngufite amatuza amatuza yamara iki mu rugo tuvugisha ukuri uretse kuba wamureba kumvurishi mu rugo sahora baterurana ubuse kuvusha sa gutereye kangara wasanga ari nka kabiri cyangwa batarana guteruye sibyo ariko ntago bibuza urugo kubaho sibyo mu byukuri reba za condition mumba bari kintu mukiteho mu bintu bikomeye reba za condition zawe wanditse cyangwa se ugenderaho hanyuma urebe izifite icyo zamara mu rugo izo kandi urajya kuzisura kuko wamaze kongera kwiga ku rugo nta muntu ushaka kujya ahantu atazi ataniteguye nsoze murabona twebwe turi mu Rwanda tuhagaze mu Rwanda muri Kigali ubu ngubu bakubwiye ngo uzajya muri Amerika mu cyumweru gitaha watangira gushaka amafaranga yo kujya kugura amakote amakote kandi amwe ashyuha bitari nk'ibyo mu Rwanda nyine atama mbese amakote azamara imbeho kabisa ugashaka valise zikomeye ugashaka inkweto amaboots ugashaka ibiki iyo myiteguro yikora kubera ko cyangwa se yikora ujyanishije nuko aho muri iki gihugu giyemo hari ubukonje bwinshi rero ntago ushaka kwitegura ahantu udafite amakuru ntago uragira muri Amerika pe ariko ubwo giye kujyayo bakagura ko klima y'iniyi bizagenda gutya azabakonje cyane ugomba gushaka imyenda ishyushye biraza kuba bijyanye na bwa bukonje buri hariye nico rero nico kisha abantu niba uzi kuri umukobwa ushaka kuzubaka tangira ube ubundi umugore mu rugo bameze ati mu rugo inshingano z'umugore n'iziye umugabo mwiza bameze ati ibyo bizagufasha kwitegura urugo wiyubake mu buryo bwo kwitegura urugo ariko kandi binagufashe kumenya uko uzahitamo umukunzi muzabana muri rwa rugo niba utazi uko urugo rumeze ukaba udafite ishusho y'urugo cyangwa se ukaba ufite ishusho mbi yonyine kuko wahuye n'abantu babi ndakubwiza ukuri ko gushaka bizakugora bazaguca imbere bajya bavuga ngo uri kubabenga kuko nta makuru ufite hari ikintu ngize gukomeza ngo cya karande tuzakigira ikiganiro none nabivuze ariko karande ziri mu bintu bishobora gutuma umuntu agumirwa ibyo bintu ubwo babyumvishe ntago ntande bisobanura ariko yego ariko mu bishake ha makuru buri wese amenye karande ziwabo zo mu muryango we ziri mu bintu byatuma utagira n'umukunzi zino bintu byatuma nta n'umuntu uza kukurambagiza ibi byose twamaze no kubikuraho bivuze kuko wambwiye ngo arya umuntu wetwara neza agize gutana rero wabyigaho ariko karande ari ikintu bazirwanya rwose ntago zashobora ubuzima bwa ijana ku ijana tuzabiganiraho tubahe n'uburyo umuntu ahangana nazo ariko mu byukuri ibitwavuze mbere rwose nabyo bishobora kuza bikarengera izo karande rero nsoza suri kunsezerera abakobwa beza abakobwa beza niba ugejeje imyaka 30 ntabwo mvuze ko wagumiwe tubyumva nabi ariko nugejeje imyaka 30 wumva gushaka umukunzi ukaba utari kumubona udafite ubona nyine nawe utangiye kubyibazaho utangiye guhangayika byaba byiza muganye family pillars mukareba kuri iyo nimero muri kubona imbere yanyu mukatwandikira noneho tukazagerana session nzabafasha kandi nziko bitanga umusaruro hari ahantu ugera uri umukobwa wagize imyaka myinshi ukumva ufite icyerekezo ukumva ugiye gufata ubonye ugatangira kumva wabivamo ugatangira kumva uri mubi ugatangira gukora byose byakwereka abantu ko nawe uhari ibyo bintu byose nabyo bishobora gutuma none utabona umukunzi burundu none n'uryo kuza akabyihorera rero ako kantu kagapfisha atangiye kuzamo ababyeyi batangiye kukubaza iki n'iki ndakwinginze ntabwo ngiye nsekana ntabwo nseka umuntu watinze kubona umugabo kuko ntabwo abagabo batoragura
nubwo nyina wakora bira byose twavugaga ariko ntabwo wamutoragwa hari process bicamo niba rero ugize iyo myaka wumva utangiye kugira koba no ifite icyizere safa ariko ni utangiye kugira koba utangiye koza ngo ndabigenza nte zikara ndetse ko iki niki ndabigenza gute nukuri uzanyandikire sibyo hanyuma tuzajya ne session bizabafasha ndabizenza ko bizabafasha ewe utumye ibyo kwibuka bitewe nibyo wavuze byo nibyinshi nari gukomozaho ariko sindi bivugeho cyane ariko ndagaruka kuko kunterura akantu wavuze ngo bafa niko kantu kasigaye mu bwoko kurusha ibindi byose none se ngaho tubwire baguteriye kangahe kuva washa ariko uburyo bwose yatanze mu rugo rugero byasekeje ku buryo ntashobora byasigayemo gusa urwo rugero rwasigayemo ku buryo ntashobora kubyibagirwa kandi rero arakoze cyane ku nama nziza nyinshi kandi uko byagenda kose murabyumva neza ko ibyo ari kuvuga bifite ishingiro umuntu wese uzegera Family Pillars nkuko yarabivuze azafashwa azitabgaho azahabwa inama koko z'icyo yakora cyangwa se z'uburyo gomba kuba yahinduka muri we kandi bizamufasha cyane ubwo nyine na nuzu cyangwa cyo waruvuze ibituba tuvuze buri gihe bigano byose muzabore biri rusange biri rusange pe ushaka no kubona wende ibyo twavuzeho nta kintu byagufasha ariko mu byukuri intego y'iki kiganiro ukaba waruyikeneye mu byinshi tugane rero nkayo ku giti cyawe tugane ibituri kuvuga nubwo wasanga bitakureba cyane cyangwa se binakureba ariko bidasobanutse noneho tukuganize tugufashe by'umwihariko ibiri rusange uzaze by'umwihariko tugufashe bijyanye n'insanganyamatsiko twaganiriyeho kandi tuzi neza ko bizagenda neza dufite ubuhamya bwinshi ikindi yakomoje cyane avuga ku bakobwa ariko basore ntimukirare abasore hano hanze bariraye abasore tuzabaganiriza tuzabaganiraho neza ubutaha ntimugire ngo turabibikiye icyo kubibikira nshaka kuvuga nuko hari byinshi bihari bibareba namwe mushobora kumva ngo kugumirwa mukagira ngo nibyo bakobwa gusa ariko wenda namwe tuzabashakira abahungu singara makirambi ubanza kuko njya nibaza ngo umuhungu yavuye mu rubyiruko yitwa iki kuri ya myaka y'urubyiruko ntabwo mvuga umuhungu gusa muri rusange iyo umuntu avuye mu bwana akaba umuhungu ubundi akaba umusore nino komeza kuba umusore yandi mazina babita ni ibitutsi pe kandi babita ntago nabivuga ariko bihari babita bigenanye n'imyaka ariko baba bakira abasore ingaragu nyine yego ni ingaragu so mwakoze cyane rero urwo rugero narimvuzeho rw'abasore tuzarugarukaho nkuko tubikomojeho yego kuko ingaruka zirahari reka mbaho ingaruka imwe gusa kugira ngo mwumve ko namwe bibareba buriya umwana ya kuvuka k'umwana n'imikurire ye iyo akuze abona ise ari umusaza ari muri ya myaka isa naho ari mikuru ubwe papa we ntabwo baba akibasha kumurera neza na ya myumvire yo kumureramo kiba byaragiye bitaka akantu ko gukina n'abana wisaziye rwose ni ibintu ubona ko nabyo bidasobanutse so ntimwirare rero ngo mwumve ko ibyo bitareba ibyo tuvuze byose bitareba mwebwe ndetse n'abakobwa muri rusange twasezera yego wakoze cyane bene nawe mutaha yego kandi mwese turabashimiye cyane mwese mukomeza kutukurikira ku biganiro tugenda dutanga n'inyunganizi rwose biradufasha pe turongeye turabashimiye nka Family Pillars Kanyana wakoze ku nama nziza ubwo naho utaha bakoze yego bye.